Nshuti bakunze, muryango mugari wa disentensi twongeye kubasuhuza aho muherereye hose, byo murimo byose tuyifurije ibyiza, kandi niba bitameze neza bizagenda neza kuko iminsi ntihwana, ubuzima bugira urunyuranyurane rw'ibyiza n'ibibi. Niba ari bwo bwa mbere kandi ugeze kuri disentensi, nawe wakora subscribe ubundi tugakomeza tukagendana, wanadusura ndetse no kuri social media platform zose ugakora follow, hose twitwa disentensi tukugezaho update zitandukanye. Ni wa muhungu wanyu Jean Marie ushaka kugira icyo utubwira, wabicisha muri comment ndetse na nimero yacu ya WhatsApp iriho kuri channel, wayibonaho ukatwandikira cyangwa ukatuvugisha ukatubwira icyifuzo cyawe cyangwa se n'ikindi cyose washaka kutubwira. Byose turi tayari, turi tuguhaye karibu ku byo watugezaho byose. Twongeye kugaruka kuri update za Stade Amahoro, wa mushinga wacu, wa mushinga rudora twifuza umunsi kundi kumenya aho bigeze cyangwa se update kubijyanye n'imirimo mishya, ibyakozwe, ibyabaye byose. Natwe tuba duhari kugira ngo tugezeho amakuru, tukumenyesha cyangwa se tugusobanura ibyakozwe. Niyo mpamvu utari wakanda subscribe kwe kubikora, kugira ngo tukomeze tugendane, kugira ngo nawe winjire mu muryango ujye umenya amakuru uri mu ba mbere. Muri video nyinshi mwarebye, mwarebye hano kuri disentensi, mwabonye uburyo ikibuga cyakozwe, uburyo cyagiye kitunganywa kuva ku mucanga, kuva gishyirwamo amatiyo, kuva cyatunganywa kigashyiramo tapi ndetse bagashyiramo n'ubwatsi, dore ko twabasobanurira uko kimeze cyangwa se imimerere yacyo, ko kiri hybrid. Byose twagiye tubasobanurira, yaba ari kukivomerera, byose twagiye tubasobanurira, tubabyezaho amakuru, tubasobanurira byose uko bimeze. Ubu rero ikigezweho dore nuko ikibuga cyaryoshye, kigasa neza, ubu rwose kimeze nk'ikinyaburayi, kuko iki kibuga kigomba kuba kimwe mu bibuga bigezweho cyangwa se ifite tekinoloji igezweho. Ubu rero ikiri gukorwa cyangwa se update tubazanye nonaha nuko ikibuga kiri tayari kuba cyakinirwaho umupira, kwenda gisigaye no gushyiramo imirongo, kuko ubu ngubu icyagiye kigezweho nuko hashyizwemo amazamu, dore ko igihe kibuga kiri gukoreshwa haba hari amazamu, ari naho umukinnyi cyangwa se umukinnyi nimero ya mbere w'inyezamu aba ahagaze arinze imipira. Buri kiri gukorwa ni ugushyirwaho amapoto, nkuko muri kubibona amapoto y'amazamu ya tayari yagezemo, ubigisigaye ni ugushyiramo imirongo, ubu yashyizwemo yari yo kwifasha kugira ngo babashe gushyiramo amazamu neza, ari ku murongo cyangwa se ari kuri gahunda. Ugisigaye ni ugushyiramo imirongo, undi none ikibuga kikaba ari icyo gukiniramo, ndetse no gushyiramo inshundura zifata imipira, ubundi mikino rwose ikaba yatangira cyangwa se amakipe ikaba yatangira kuyesuranira, tukabona umupira ushyushye, tukabona ibyiza cyangwa se uburyohe bwa ruhago muri stade nziza, muri stade ibereye igihugu, muri stade ibereye u Rwanda n'abanyarwanda barwo. Indi update twabazaniye uyu munsi ntabwo ari amazamu gusa, ahubwo muri video ziheruka twabagejejeho cyangwa se twababwiye ko intebe za VIP ziri gutegurwa, zigiye gushyirwamo. Ubu rero ikigezweho nazo zatangiye gushyirwamo, ziri murazibona zo mu mabara y'umukara, urabona ko ari amabara atandukanye n'intebe zisanzwe cyangwa se zashyizwe muri tribune, kuko izashyizwe muri stade cyangwa se zaregera ni intebe zifite amabara cyangwa se zashyizwe mu mabara agize idarapo ry'igihugu, ibendera ry'igihugu, aho ibendera ry'igihugu nk'uko mubizi iri mu mabara atatu, hejuru hari ubururu, hagati hakaba umuhondo, hasi hakaba icyatsi kibisi. Muri VIP rero, mu myanya ya VIP ya tribune ndetse na VVIP ho hari gushyirwamo intebe z'umukara zifite ndetse n'uruhu cyangwa se zikoze ku buryo burebona ko nyine ari ubwa VIP. Izi intebe zo akaba ari z'umukara, zikaba ziri muri iki gice kitubona dusangamo VVIP lounge, aho nyine aba VVIP bashobora kuba bakwicara muri no sale zabo cyangwa se muri no lounge yabo, bakaba baganira, bakaba discussinga ibintu bitandukanye bijyanye n'akazi kabo cyangwa se n'ibindi baganiraho mu gihe bari gukurikira ibibera muri stade, ndetse kandi byanabakundira abantu bishaka bakaba baza bakicara mu izi ntebe z'imikara nyine turi kuvuga, bakabikicara muri stade nabo bagakurikirana ibiri kuhabera. Muri iki gice rero dusangamo iyo VIP lounge cyangwa se na nini rya broadcasting room, aho abanyamakuru bashobora kuba bagenda bakavugira amakuru yabo cyangwa se mu gihe bari kuri uwo mupira bari kuwogeza mu buryo buri live, aho bashobora kuba bakwicara cyangwa se bagatunganya inkuru zabo. Iki gice tubisangamo byose naho hari izi ntebe za VIP na VVIP, akaba ari intebe rero zisa neza, ubona ko rwose ibintu bijyanye n'ibyo kwicara cyangwa se sitting, ibintu biri kugenda birangira, imirimo iri kugenda igana ku musozo, ubona ko rwose stade igeze aharyoshye. Kandi indi mirimo irarimbanyije, ibijyanye no gutunganya gisenye cyangwa se gusakara, nabyo imirimo biragana ku musozo, gutunganya entrance zo muri stade ya magaridefu, ibyo byose ni imirimo iri kugana ku musozo. Murabona ko rwose bisa neza kandi bimeze neza,
ndetse kandi n'ibijyanye no gutunganya yaba ari Petit Stade ya sare ya NPC cyangwa se ya Paralympic Hall, byose imirimo irarimbanyije, gushyiraho imigongo tuzi ko ariho bigeze. Murabona ko naho bisa neza, murabona ko Petit Stade bisa n'ibiri kurangira kuri ino sare nayo yo, murabona ibikuzi gushyiraho ibyuma birarimbanyije, imirimo irarimbanyije. Ndetse kandi ntitwabona kuvuga ku bijyanye no gushyiramo amapave cyangwa se gutunganya parikingi, basasa amapave, ubu nabyo imirimo igeze kure, irarimbanyije. Nubwo wenda itari yagera kure, ariko imirimo iri gushyirwamo ingufu, bashyiramo itaka baritunganya hatari haringanira, ndetse no kubaka amabuye afata ubutaka aho bitari byarangira, biri kugenda bikorwa bishyirwamo ingufu kugira ngo naho imirimo yihutishwe ibashe kuba yarangirira ku gihe. Nyine byose rero bitandukanye, imirimo irarimbanyije, nibyo byose tuzakomeza tubagezaho update zitandukanye. Ariyo mpamvu tugusaba ukanda subscribe niba utari wayikanda. Niba kandi warayikanze, ntibyakubuza kuba wakora like, ugakora share, ukabisangiza inshuti zawe n'abavandimwe bawe. Ubundi tukomeza tukibanira tukugezaho update zitandukanye. Kandi niba hari icyifuzo, ikibazo washaka kutubaza, watwandikira muri comment ukatubaza, ukadusobanuza. Ndetse kandi niba hari n'igitekerezo, icyifuzo, byose tubihaye karibu, ukaba watwandikira muri comment, cyangwa se ukabana dusubana twandikira kuri WhatsApp ni mirage twayitanze hanga kuri channel wayibona. Twe turi tayari ko gusubiza cyangwa se kugufasha icyifuzo cyose watugezo. Wakoze kureba video yacu ukagera ku musozo, nawe ubutaha. Bye bye, ciao ciao.